Praise God, brothers and sisters, yes. And welcome again in our program of Oasis Family Life Ministry. Yes, ashimwe cyane bene data twongiye kuba ikaze muri gahunda ya Oasis Family Life Ministry. It's always our pleasure to be with you. Igihe cyose ni umunezero kubana namwe. And invite your friends, your relatives, and tell them that the Family Life Ministry is now on air. Ni byiza ko muzajya mubwira inshuti zanyu imiryango abavandimwe ko Oasis Family Life Ministry iri online. Without taking long, let's pray and give the floor to our sister here who is going to share with us what the Lord has put in her heart. Reka tudatinze dusenge hanyuma fata umwanya wo kuganira namwe icyo Uwiteka yashyize ku mutima wanjye. Let's pray together. Heavenly Father, we thank you for this moment. This is not a regular show, this is a worship time. We request your glory to come and touch the lives of people who are following our message today. Turasabye Mana ngo ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe bize muri uyu mwanya bikure ku mitima y'abatwumva. Pray for your servant who is going to be used as your instrument to communicate to us your will today. Turasenze Mana kugira ngo ufashe unyobore kugira ngo mbashe kuvuga ibyo ubushake bwawe Mana ya. Bless her and use her mightily in the name of Jesus, I pray. Usabye umugisha wawe mu izina rya Yesu. Amen. Is yours, please. Thank you so much, my brother. It has been a while without being with you in this moment. I praise God for this moment to share with you the Word of God. It has been a while meditating upon one word. Abantu muri iminsi ubona bafite ibintu byose, bafite amamodoka, bafite amazu, baratera imbere ariko ukabona amahoro arabuze. Many people have all they need. They have vehicles, they have houses, but when you look around you don't find peace among them. Kandi ibyo ntabwo biri mu badakijijwe gusa ndetse nabitwa ko bajya gusenga. Nabubona ko bafite byose ariko ukabona bari bazimpamvu buzima butameze neza impamvu buzima butagenda niyi. And that is not only for unbelievers but also for believers. They ask themselves what's going wrong for life to turn another way that they didn't wish. Umuntu afite umugore mwiza, afite umugabo mwiza, afite abana bafite ubwenge. Ibyo byose mu miryango biraboneka ariko ukabona nta kigenda. Umuntu mw'imbere muri wakumva nta kigenda nuko bere. Many people have good wives, nice husbands, intelligent kids, but internally in themselves they don't feel comfortable. Why that happens? Because there is one thing that people are missing. And that's what we want to discuss tonight. And please go after it. And God will help you. That thing is the word of God in our heart. Without delaying, let's read in John chapter 1, verse 1. We're going to start from verse 1. John chapter 1, from verse 1. Haranditse ngo, mbere na mbere hariho jambo. Jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. Imana ishimwe.
abantu benshi muri iyi minsi bakunze ibintu by'ubuhanuzi. Many people these days like prophecies a lot. Iyo ubabwiye ngo twige ijambo ry'Imana, muze tuganire ku ijambo ry'Imana, mukunde ijambo ry'Imana ririmo byose, rikora byose, arakubwira ngo nta kijambo rivuze nk'ubuhanuzi. When you tell them let's study the word of God, they tell you no, we need to hear prophecy. Iyo bazi ko haje umuhanuzi uza akavuga ngo mubonye amamodoka, mubonye abagore, mugiye ibi, mubonye ibi, baramukunda uwo muntu, ariko abantu muri iyi minsi ntabwo bakunze icyabagirira umumaro. When there is, for example, a guest speaker who come and prophesy upon the future, houses, riches, and so on, they like that person. But people do not like to study the word of God. Ndagira ngo nkubwire ngo ndakunze ijambo ry'Imana si iki gitabo tubona hano bawanze, ahubwo bawanze Imana. I wish to tell you that when you don't like the word of God, and by word of God I'm not saying about the book, but also I'm talking about what God says. Hari igihe umuntu avuga ngo nongo nkunze Imana, ngo wakunda ubuhanuzi se ntukunde n'ijambo ryayo. Many people say, you know what, I like God, how can I be liking the prophecy not like a God? Ariko iyo ukunda ikintu hari ibimenyetso bikigaragaza. But when you like something, there are some signs of your love toward it. Iyo ukundana n'umuntu ikintu cya mbere kizabaga uzabona, murandikirana, mwamucatinga, murabizi iki gihe, uba uri kuri phone, mwoherereza ubutumwa, koherereza ubundi, kandi ushobora kwirengagiza gusoma amamesaje y'abandi, ariko iyo ukunda ntushobora kwirengagiza kuyasoma. You know, in this time when you love someone, always chat with that person, checking messages, writing to each other, and you can even ignore messages for other people, but you can't ignore messages of your friend. Ariko uyu munsi, but today, uri gusuzugura ijambo ry'ugukunda nawe uvuga ko ukunda, nibyo bibazo byose biri mu ngo zacu, nuko twasuzuguye ijambo ry'Imana. This time many people neglect the word of the one who loved them. That's why we see problems in our homes. Ngiye kubabwira ibintu bitatu. I'm going to tell you three things. Three things that we see in the word of God. Besides being God itself, the word of God is light in the darkness. Zaburi y'ijana na cumi n'icyenda umurongo w'ijana na gatanu haravuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye. Psalm 119 verse 105 says that your word is the lamp to my feet and also the light to my path. Ijambo ry'Imana ni umucyo. The word of God is light. Ni itabaza. It's like a lamp. Mu ngo nyinshi harimo umwijima, mu mitima yacu harimo umwijima, kubera yuko nta jambo ijambo ry'Imana ryabaye rikeya muri twebwe. In many houses there are darkness. In many hearts of people there are darkness because there is no word of God stored there. Narebye nko mu bihugu wenda twagiye tuvamo muri Afurika ahantu hatandukanye, dukunda kugira rimwe na rimwe tukabura umuriro, amatara akabura. Sometimes there is electricity shortage in many countries, especially developing countries. Akenshi hari igihe ugenda ukumbutikuye ukubitanya umutwe n'undi muntu mu nzu, cyangwa ukubise umutwe ku gikuta, ugonze ikintu, abana bagasekurana n'ababyeyi, ababyeyi bwabo bagasekurana hagati yabo kubera ko hatabona. Imagine being in a house where there is no electricity, where there is no light. You will see people hitting to each other, hitting stuff, children hitting their parents, parents hitting to each other because there is no light. It is obscure. Yes. Ijambo ry'Imana ikindi cya kabiri kugira ngo ndatinda, icya kabiri riri nk'amazi. Akenshi abantu bari kugenda mu butayu muri iki gihe, umuntu akumva arumye, akumva ibintu by'Imana ntakibikunze, no kubera iki? No kutagisoma urwandiko rw'umuntu ukunda. Ntabwo ijambo ry'Imana abantu bakiryitayeho, bakirisoma. Secondly, the word of God
is like water. You see, many people feel thirsty in their hearts because they don't communicate, they don't read the word of their lovers. Ijambo ry'Imana iyo ribaye rikeya muri twebwe tugenda ama ntabwo tumenya kwikontrola. When the word of God is no longer rich in us, we can't control ourselves. Usanga duterana amagambo. We throw bad words to each other. Usanga nta kubahana kuri mu rugo kubashakanye kubabyeyi no kubana. And there is no respect among parents and from parents to children, from children to parents. Ijambo ry'Imana mu byukuri ririmo ubuhanuzi bwose abantu bari kwirukanka ho muri iki gihe ririmo byose kuri suzugura no gusuzugura Imana. The word of God has all riches. Neglecting it is neglecting God. Ijambo ry'Imana nurisoma rizakwigisha gucecekaho ugomba guceceka ari kwigisha kuvuga aho ugomba kuvuga. The word of God will teach you where you have to be quiet and where you have to speak. Muri Yesaya hari ahantu havuga ngo Yesu yacecekeye imbere yabamutukaga yabamwicaga nk'intama ijya kubagwa. We read in the book of Isaiah that Jesus was quiet before his accusers as a sheep which is going to be slaughtered. Muzi impamvu yacecekaga. Do you know why he was quiet? Nuko yakiza kubumbura umunwa we yari afite ukuri muri we yakibumbura umunwa yari kuba bose bari gutsindwa kandi sicyo cyari cyamuzanye. Because if he had to open his mouth to speak, he would condemn those who were accusing him, and that was not his purpose. Umuntu ukunda gusoma ijambo ry'Imana rikagwira muri we niyo ari kubeshyerwa, cyane cyane ko mvuge hagati y'umugore n'umugabo kwa kundi usanga baterana amagambo. Ijambo ry'Imana rizakwigisha ko umugabo wawe nazamuka wowe uzaceceka, ko ryigisha umugabo ko umugore nazamuka kandi ufite ukuri uzicecekera, kuko to utaramenye ukuri kandi mutiriwe mutongana, ariko inyama n'amaraso ntabwo bijya byigisha iyo karakta. Ni ijambo ry'Imana riyirema muri twebwe. The word of God, when it is in us, it teaches on how to handle some dispute which come in a family. If your husband or your wife raises the voice, the word of God teaches you to go down, to be humble. But with the flesh, that's not how things go. Ijambo ry'Imana ritwigisha gusenga. The word of God teaches how to pray. Kandi impamvu ndi kubabwira nuko mu ijambo ry'Imana urebera urugero rwose kuri Yesu. Ubu muri iki gihe abahanuzi baraza bagahanura, abahari bakaduhanurira bakaguhanurira, ariko washaka imbuto muri bo ukazibura. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ni ubuhanuzi butavangiye, kuko harimo uwo tureberaho urugero kandi warukurikiza ibintu bigakunda. The word of God teaches you many things. Many people like a prophecy, but when you look from, when you search for the fruits of the Holy Spirit, you don't find them in those people because they ignore the word of God. Ariko musome ijambo ry'Imana rizakwigisha ugomba kuvuga. Nibutse igihe Yesu bari bamuzaniye umugore wafashwe asambana, bashakaga ngo bamutege umutego barebe ko amucira urubanza, ariko ngo yiyunamira hasi araceceka arabihorera ngo ajye kubasubiza, aravuga ngo utarakora icyaha namutera ibuye, bose ngo bagende urusorongo. I remember the story of Jesus and that prostitute woman. They brought her to him wishing him to condemn her, but he kept quiet, and at the end asked them, whoever did not sin be the first to stone this woman, and everyone left. Ijambo ry'Imana ritwigisha ubwenge bwo gusubiza n'uburyo tuvuga no kumenya igihe cyo kuvuga n'igihe cyo guceceka. The word of God teaches when to speak, what to say, and when to be quiet and when to speak. Ijambo ry'Imana ritwigisha kugira gahunda. The word of God teaches to be people of order. Hari abantu bibwira ko bishe gahunda y'umuntu ntacyo babe babwiye. Uzabona umuntu mufatane gahunda ntakubwire ngo sinza singira gute byajya akicecekera kandi akumva ko ntacyo bitwaye, ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo mucyaha bica gahunda. The word of God teaches to be people of order. There are some people, you have a program with them,
they kill it, they miss it, and they don't even tell you, they don't even communicate, and they stay there saying that everything is all right, but it is not. Nkiri hano kuri gahunda ijambo ry'Imana ritwigisha hari gahunda umuntu agira y'ubuzima bwe kandi nawe ugira gahunda nyinshi ariko reba niba uje settinga gahunda y'ijambo ry'Imana muri wowe ukavuga uti iyi saha uyu mwanya ni iyi ni gahunda yanjye n'Imana na settinze yo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rirabikwigisha Talking about being people of order or people who are organized, the word of God will teach you when to set time for prayer and reading the Bible. When you read it, the Bible will teach you to be organized. Mu by'ukuri dukeneye kugira gahunda nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira gahunda kandi n'Imana. Frankly, we need to have a good program and have a steady and reliable program with our God. Hari abantu tumaze kwibagirwa. Many people forget. Iyo udakomunika na girlfriend wawe cyangwa na boyfriend cyangwa n'umugabo n'umugore iyo mudakomunikana nta relationship nziza mugira. See for example when you don't communicate with your boyfriend or your husband or your wife, you miss that relationship, if I can say. Hari ikintu numva ashaka kuvuga kuri appointment numva nifuza ko umuntu wese yagira niyo wakwibagirwa ibindi byose ariko usigarane appointment n'Imana numva ashaka kukubwira kuvugaho. I wish to emphasize on one subject, to have appointment with God. Iyo umuntu afite appointment runaka cyangwa se rendezvous, when you have an appointment somewhere with someone, hari ibintu bitatu biba mu mutwe. There are three things that you have to keep in your mind. Icya mbere ni isaha. First is time. Ubuzi isaha muri buhurireho. You know the time you are going to meet the person. Icya kabiri ni ahantu. Second is the place. Ni umuntu muri buhurire. And also the person that you are meeting. Ni ibyo bintu bitatu. You keep those three things in your mind. Abantu rero ukuntu tumaze kwibagirwa turi kwibagirwa appointment dufitiye umumaro yo kubonana n'Imana yacu kandi tukiri hano mu isi. Many people have forgotten that they have to have appointment with God being here on this earth. Let me tell you, see, we have 24 hours a day. And we have 7 days a week. Niyo wasetingamo umunsi umwe isa ukihisaha imwe gusa muri yo minsi irindwi 1 hour nubwo wenda yabidahagije. Let's for example take 1 hour a day of meeting God, even though 1 hour is not really enough. Ariko ugafata iyo saha imwe mu masaha 28 and you take that 1 hour ukavuga uti iyi saha nta wundi na appointment yanjye n'Imana ndi busenge ahantu ho gusengerana ahangaha ndaba ndi kumwe n'Imana icyo gukora ni iki ni ugusoma ijambo ry'Imana no gusenga. And you say, this is my time of meeting God and this is where I will be talking to my God. Uzabikore urebe ukuntu ubuzima bwawe buhinduka ubuzima buri special. Do that and you will see how your life will change drastically. Bikore urebe ukuntu urugo rwawe intambara urwana nazo kwa kundi twiruka tujya gushaka abahanuzi urebe ko Imana itazabyubahiriza ikageza ikahura nawe kuri appointment. Do it and you will see that the time we're spending looking for prophets will change and God will meet you and many things will change in your family. In these days we trust more people than we trust God. But if you knew how powerful you are with God, you should have a discipline with God. Iyaba wamenye ukuntu Imana ishaka guhura nawe mukagirana ubumwe bwiza bwimbitse. If you knew how God really wants to have a deep relationship with you, wagahagaritse ibyo kwiringira umwana w'umuntu uhora bahora bakudesova buri munsi. You would stop relying on people who deceive you all the time. Ubu abantu bamwe baretse kujya mu nzu y'Imana barabihagaritse. Many people have stopped to go in the church. Niyo ubabwiye iby'Imana bumva badashaka kubyumva. And when you even talk to them about God, they don't want to hear it.
Because they trust God, people more than to trust God. Reka ndangirize ku ijambo ryanditse muri Luka ibice bitandatu umurongo wa 47 kugeza kwa 49. Let me close reading the word of God written in Luke chapter 6 verse 47 to 49. Iri jambo ratwereka abantu babiri, umwe wizera ijambo ry'Imana karibamo n'undi utaribamo ukuntu baba bameze batandukanye. This word gives us a comparison of two people. One who trusts God and another who does not trust the word of God. Umuntu wese uza hondi akumva amagambo yanjye akayakomeza ndabere kukwasa. Murongo wa 48. Asa n'umuntu wubaka inzu agacukura hasi cyane akageza urufatiro ku rutare. Nuko umugezi wuzuye uhururira kuri iyo nzu ariko ntiwabasha kuyinyeganyeza kuko yubatswe ku rutare. Naho rero uwumva ntabikore asa n'umuntu wubatse inzu ku butaka adacukuye urufatiro, nuko umugezi uyihururiraho ako kanyiragwa kandi kurimbuka kwayo kwabaye kubi. Whoever comes to me and hears my sayings and does them, I will show you who he is like. He is like a man building a house who dug deep and laid the foundation on the rock. And when the flood arose, the stream beat vehemently against the house and could not shake it, for it was founded on the rock. But who heard and did nothing is like a man who built a house on the earth without foundation, against which the stream beat vehemently and immediately it fell, and the ruin of that house was great. Those are the two people that the Bible shows us. The word of God has everything that we need. The word of God has healing in it. The word of God has creation in it. When you want your children to be intelligent, you can pray over them confessing good words. And you can start now praying over them, proclaiming the promises of God upon their lives. And you start now making or creating knowledge in them. And when you see your relationship scrambling, you proclaim what the Bible tells you in His Word. I don't know if you go and pray, oh Lord, remember what that man told me. Probably he said it because of your circumstance. But the word of God, if you are in it, these winds which come and shake in relationships of people, these winds from your friends to speak bad about you, if they come to shake you, you tell them even Jesus was not loved. You tell them this is what the Bible says. Those who trust God are like the mountain which cannot be shaken, but is still there forever. Praise God. Ndumva tuzakomeza ubutaha nkomeza noneho mvuga importance y'ijambo ry'Imana ituzanira mu mibereho yacu ya buri munsi. We will continue this discussion next time when we'll be talking about the importance of the word of God in our lives. Mbaye nkubicaho mu magambo make vuba vuba. I skim over them. Ariko kubera umwanya dufite uyu munsi muto reka ndekeraho. But because of time, let's stop here today. Yes, abahumugisha. God bless you.
tuzakomeza iki kiganiro ubutaha. We will continue our discussion in next time. Mugire umugoroba mwiza. May God bless you all. Bye. Amen.